habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yovaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse ndabasuhuje mwese mukuri ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru tariki ya mbere ukwakira 1990 nibwo hatangira urugamba rwo kubohora u Rwanda uyu munsi imyaka ibaye 30 iyi tariki isobanuye byinshi mu Rwanda ku bumwe kugira ubwiyunge no guhangana n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi niho hatangijwe urugamba rwo kubohora igihugu ari nayo nzira ikomeje mu by'ukuri y'ubumwe n'ubwiyunge kuko mu byo intwari z'u Rwanda zaharaniye kwari kugira ngo abanyarwanda bongere babumwe bahashya amacakubiri bayarandure mu mibanire yabo abanyarwanda babumwe tugire ubumwe tugire n'ubwiyunge no gukomeza guhangana n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi ukwezi kukwakira mu Rwanda n'ukwezi kwahariwe ubumwe n'ubwiyunge uku kwezi mu karere ka Nyaruguru kwatangiriye mu murenge wa Cyahinda ese kucya karere ka Nyaruguru kahise mu murenge wa Cyahinda ngo haba ari hatangizwe ibikorwa by'ukwezi kumwe n'ubwiyunge umunsi rero twatangije ukwezi kumwe n'ubwiyunge tugutangiriza hano Cyahinda kubera ibikorwa bifatika tubona byabera abandi urugero mu karere icya mbere bari bafite ibibazo bikomeye cyane imbogamizi zibangamiye ubumwe n'ubwiyunge harimo cyane cyane umubare w'imanza nyinshi zaciwe n'inkiko gacaca zari zitararangizwa kugira ngo bakorewe urugomo bahabwe ubutabera ibyo rero kuba baricaye bakishakamo ibisubizo mwumvise udushya bashyizeho agashya bise ngo intambwe isubira aho biyemeje bakavuga bati ntabwo tuzajya ducika intege mu kuganiriza aba bantu mwabonye umusaruro wavuyemo aho mu manza 400 babaruye mu mwaka wa 2018 basigaje 35 kandi nazo bakaba biyemeza ko muri uku kwezi kumwe n'ubwiyunge bagomba kuzirangiza ikindi kiza gikomeye cyane cyatumye tunaza kuri site ni igikorwa kiza batangije bise uruhongore uruhongore akaba ari uburyo bahuza abana bato urubyiruko bakaruganiriza ku mateka ya nyayo y'igihugu cyacu bakareka aho twaserebetse aho twagize ibibazo ariko bakabafasha no kuba basobanukirwa inzira ya politiki nziza ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu bwatangiye rero navuga ko muri rusange ubuhamya twabonye butanga icyizere ko abanyarwanda bashobora kubana kandi bakabana neza ibyo tuba tuvuga y'intambwe igezweho mu bumwe n'ubwiyunge mu karere ka Nyaruguru ntabwo ari amagambo sagashishishwa rumuri ni ibintu bifatika bibera ku musozi uzwi bikorwa n'abantu bazwi bariho ibimenyetso by'intambwe yateye mu bumwe n'ubwiyunge bisobanurwa na banyiri ubwite ubuhamya bwabo sagashishishwa rumuri ahubwo buvuga buranguruye ibyagezweho mu kwimakaza imiyoborere myiza mu by'ukuri imibanire yacu imeze neza na haruguru navuze ko najyaga njya mu nzu aho mviriye muri prison sindyame ngo sinzire rwose mu by'ukuri ndetse ku buryo n'iyi santere ya Cyahinda ntabwo nayizagamo nagendaga nikandagira ariko kugeza amagingo yangaye amahoro ndafite ikintu cya mbere burya kigaragaza amahoro y'umuntu kumwavanga kuzuye umutima agasikara ku munwa nuko amahoro y'umutima nayabonye kuko namaze kwiyunga na bagenzi banjye twari dushyamiranye tutarebana neza ubu ngubu tugera igihe tugakora ubusabane ubu ngubu tugeze igihe y'ibirori byabaye kwa Nyanaka dufatanyije itsinda yaba ari uwacitse ku icumu yaba ari uwafunguye mugenzi wanjye tukabana nitwebwe mwese twibakira ibirori tukabisoza abantu batari bohora icyo bahomba cyane cyane nta bwisanzure bafite muri sosiyete icyo bahomba cya kabiri iyo umuntu adafite ubwumvikane na bagenzi be baba abaturanyi baba abo bahurira mu mirimo itandukanye abafite ipfunwe muri we iyo umuntu afite ipfunwe
umutima we ntabwo ubufite amahoro ku buryo byamuhesha amahoro muri rusange mu bintu byose abakuye cyane cyane twabanza ku bikorwa wenda twabanje guhana mu miryango yacu dufashanya kuko uko twahuriye muri iryo tsinda siko twese twari dufite ubushobozi wabonaga bamwe bafite imibereho mibi mu ngo zabo twabanje guhingirana mu miryango yacu ubwacu abayobozi b'umurenge nabo nibo baje kugira bati uwabaha igishanga iryo jambo twaryakiranye umunezero cyane baduha igishanga kingana na ari 20 ubungubu nicyo dukoreramo ibikorwa byaho buri gihe birivugira kuko kuri buri sezo nk'ubungubu ubu turi guhinga ibigori ariko dusaruyemo ibishyimbo navuze 62 ubwo ni muri 59 ubwo ni mwego mubizi ubwo rero jyewe naje kugira ngo nze kubohoka ku mutima wanjye rwa narapfakaye muri genocide ubwo ndi umumama ufite abana 3 ubwo rero ariko nari nahunze mfite 3 ubwo umwe musiga mu buhungiro nje ngarutse ngarura 2 ngari 2 ariko nyuma Imana iza kumpa undi mwana aramushumbusha ku muryango ubwo rero mbayaho umutima wanjye mbega numva uraboshye abana banjye bakurana umuco bakurana umurava ntibaba nk'abana bataraba umugabo babumva abana banjye bakurana umuco n'umurava n'ubudashima Imana uko kwezi kwahari umwe n'ubwiyunge ndavuga kwezi kukwakira kuzakorwamo ibikorwa byinshi binyuranye bimwe muri ibikorwa ni uguturanya abarinzi b'igihango gutanga ibiganiro kuri gahunda ya Ndi Umunyarwanda ibiganiro byimakaza ubumwe n'ubwiyunge gukora ibikorwa by'ubwitange byimakaza ubumwe n'ubwiyunge gukomeza kurangiza ibibazo by'imitungo kugaragaza ibyavuye mu isuzuma ry'ibikorwa byimakaza ubumwe n'ubwiyunge gukoresha inama z'amahuriro y'umwe n'ubwiyunge n'ibindi mu bikorwa duteganya muri uku kwezi byo gukomeza kuganira ku bumwe bwacu ibiganiro bya Ndi Umunyarwanda n'ibindi bikorwa bigamije ubumwe n'ubwiyunge bizasiga nta shiti duteye indi ntambwe ifatika mu rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge twatangiye imanza za gacaca zitararangizwa nazo ni kimwe mu ngorabahizi mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge muri uku kwezi kwa rumwe n'ubwiyunge nazo zizitabwaho ndetse izishoboka zirangizwe mu karere ka Nyaruguru muri rusange zigera hafi muri 300 twari dufite ubundi manza zisaga 28 muri zo rero 300 dusigaranye nizo ziteye imbogamizi ariko birumvikana hari n'izindi zifite imbogamizi zikomeye aho ugenda ugasanga ugomba kwishyura ntacyo afite cyangwa se yaranapfuye cyangwa se yaranahunze hagiye harimo imbogamizi zitandukanye ariko izo ngizo tuvuga ni ziba zishobora kuba zarangizwa haba mu buryo bw'imbabazi no kuzihabwa cyangwa se no kwishyura nyine byangije hari abishyuye ariko ibyinshi ni imbabazi byinshi ni imbabazi rega buriya no kuvuga ngo kwishyura wakwishyura se wakwishyura iki cyahwana n'akababaro cyahwana ni na dega cyangwa se ni gikomere waba warateje dushyize mu nyurabwenge ni ibintu biba bikomeye waraje usanga umuntu mutatonganye uramwirukankana umuhushije umubuze urya inkaye nyuma y'imyaka 26 tuvuga uyu munsi wishyuye inka imwe ubwo se urumva uba wishyuye koko ni imbabazi ariko noneho hari n'abavuga bati nta na kimwe nkwatse icyo nashakaga nuko menya ko umutima wawe wicujije ko ibyo watekerezaga ubonye akanya utabisubiye intambwe imaze guterwa mu karere ka Nyaruguru mu kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge ni nziza kandi irakomeje gusa nta gukura mu ruge buri wese mu ngamba ze nakomeza imakaza ubumwe n'ubwiyunge maze u Rwanda rutemba amata n'ubuki ndabashimiye mwimwe wanyu natwe mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru ukeneye ibisobanuro birambuye kuri iki kiganiro wasura kwa internet rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw cyangwa ugahamagara ku murongo utishyurwa 41 60 w'akarere ka Nyaruguru ngenda Riteo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese.